Si turi inshuti, amafaranga niyo wazaza Turi inshuti? kuyatwara ejo. Uraneze nkugeza mu rugo ngo none turi inshuti. Ese ubundi se wari ukonkobotse utashye? Ari Wari umanutse nawe utashye. Muboye nanjye ndakugeza namwe. Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe. Hagarara, hagarara. Umva se, urangeza hano imbere hariya. Hariya hirya. Ndimo kandi ndimo kwihuta, umbwire niba Ubwo se urayafite se? Amafaranga. Ayayay. Imyenda yanjye ntabwo yabura mu mafaranga. 1000. 1000 cy'iki? Yize ni moto ugiye kuntwaraho. None se si urenga metero 100 se? Ni amafaranga 1000, ni amafaranga igiceri cy'100. None se hari ubwo Igiceri? Iyo ntabwo ndi bwarenge metero. None se ngewe urabona nk'ubusa nywa amazi meza nkarya n'ibiryo. Amazi meza aho bayavoma ntabwo uhazi. Ariko banza wumve, ubu 100 ntabwo rikibaho ko nuza kwiga. Njye njya gushaka undi munyonza ntware. Oya, njye amafaranga ndayashaka, ariko nyine twumvikane nk'umuntu. Ariko si 1000 we, 1000 ngiye gutega umumotari. None se si urenga metero 100? Hari ubwo uri bwagenda unyonga se si ukumanuka? Iwawe ndahazi urenga muri metero 100. Ni ukuvuga ngo rero kuba nkuciye 1000 ntabwo nkuhenda. Muri metero 20 ni ibiceri desi. Ah. Tuhajya tubara nyine. Nteze zi muri metero gutya. Kandi hose hanamanuka. Oya. Uheruka gutega igare kera Ahantu hatatu harimo hazamuka honyine. Ubwo nakumvisha. Gutega igare kera mu 2010 wenda na makumyabiri na kangahe. Ukoze icyo. Ariko ngiye kamubwira. Bakuntwara 1000 ndacyemeye. Akenari twagisha ariko. Ko numva ririmo rirajegajega. Numva riri kunyeganyega ntabwo rinkubita hasi. Wowe tega ngugeze aho tujya. Twari gare gake, ubu urabona nageze aho njya. Twahageze wanyu. Uko tuje wenda no kunkubita hasi. Aho nyine kora mu gafuka. Rero ure cyangwa ukongera no kuri inshuti yanjye. Icyo warebye neza neza ubona ikintu kiri bwageze mu rugo utakizi. Kumva neza. Ngo ndi? Si turi inshuti. Amafaranga niyo wazaza Turi inshuti? kuyatwara ejo. Uraneze nkugeza mu rugo ngo none turi inshuti. Ese ubundi se wari ukonkobotse utashye? Ari? Wari umanutse nawe utashye. Oya. Uze Njye nari ndi mu agasozi kazi. ukamanukaho. Nari ndi mu kazi. Wowe nyishyura ahubwo ni nkomeze njye gutwara n'abandi. Amafaranga se iya. Uzi ko n'igiceri nari mfite mu Cyangwa amafaranga mwana ava muri ibyo ngibyo. Se njyewe urabona njyewe nakeneye kubaho. Amafaranga igare narayiguze kugira ngo rinunge njyewe n'umuryango wanjye. Uretse ushaka kuntwara se? Wapi, ngiye kujya kuyahiga. Kuyahiga se ku byuma byanjye? Ku cyuma cyanjye ujye guhiga amafaranga. Cyo gushaka amafaranga nze nkwishyura. Si ushaka ko nkwishyura se? Uretse. Ahubwo ngo mubwire. Nta mafaranga ufite? Cyewe. Ugeze mu rugo? Amafaranga ndayafite ariko ayo mu nzu ntabwo bayampa. Ntabwo bayampa. None se wanagaza uzi ko nta mafaranga bari buguhereze, uzi ko uri bugiye Nzi ko nzayakwishyura ejo. Ejo? Ejo. Kutabimbwiye. Abikubwiye ariko nuko utabyumvishije nubwo nabyo navuze. Wamubwira ngiye tugende nimba mu rugo ariyo bayamereze ugire ngo. Ariko se ubu nta nubwo ureba ubunini bw'iranzu urabona amafaranga yapfa kuboneka. Tugende ubunini ahubwo niyo arimo. Tugende mu rugo barayanywa. Uko byarenze icyiza cyo guhana gahunda n'umukoboyi. Nanjye ndakugeza. Namwe riba nshyashya turabonamo nka 50.